Babita buri kantu ndetse na buri nguni, bari kumwe n'uwo bita buri diru ndetse na Benoviyu, mwabakunze cyane cyane muri comedy nyarwanda, akaba ari abahungu bakurikirwa n'abantu batari bakigereranyije n'aho bavuye, abantu 63,800, bari kumwe n'uwo bita Padiri cyangwa se buri diru, mwakunze cyane nk'umuntu ukora comedy mu buryo bwo gusetsa cyangwa se akoresheje uburyo nk'ubwa Catholic, bari kumwe n'uwo bita Benoviyo. Abahungu bakunze kugaragara mu ndirimbo nyinshi, harimo nk'iyo bita Ndafashe ndetse n'indi ndirimbo baheruka bita Sindi So, ifite 110,000 mu mezi 3. Baduhaye coming soon rero y'indirimbo yabo nshyashya yitwa Gukaba, akaba ari indirimbo irimo amagambo akomeye cyane nk'uko muri kubyumva. Tubazanwe no gukaba, Mana uturinde izi ngurube. Ese aba bahungu vuba aha ngaha baraduha iyi ndirimbo nk'uko babiduteguje cyangwa se babidusangije ku mbuga nkoranyambaga zabo? Ese nk'uko muri kubibona, twabikuye kuri TikTok aho bita buri nguni, akaba ari indirimbo bazabahereza vuba aha ngaha. Aba bahungu bagaragaye nk'abantu bagerageje guhasoringa, nyuma yaho baza kuvuga bagaragara nk'abari kwihimura ku bantu bose bataba barabahaye cyangwa se bataba barabahaye uburyo bwo kubakoresha interview. Bagenda basa n'abari kubihimura muri Ndafashe, bavuga ati ngo Irene, Irene we, bavuga ba Yago, bavuga bande bose. Yes, abo ngo bagiye bagaragara bavuga ati ngo nk'uko mwakwimye hit, natwereka aho tuyiboneye tuyibyaza umusaruro. Sasa bagarutse mu gukaba, bavuga ati ngo Mana turinde izo ngurube, twaturutse mu miryango ikomeye cyangwa se ikakaye, twaje tuzanywe no gukaba. Yes, muwe maso, vuba aha ngaha baduha iyo ndirimbo, ndayibashyiriraho ku buryo burambuye cyangwa se mu buryo bwa coming soon. Namwe mukomeze mukore ama challenge maze mubahereza abo bahungu, tubereke ko tubashyigikiye, bakomeze bazamure sinema cyangwa se umuziki nyarwanda. Ariko aba bahungu tukiri kubavuga, hanya mfite ikibazo. Muri kubona uyu mugabo uhagaze aha hasi, bamwita buri diru. Ndi kwibaza, buri diru ujya uririmba indirimbo aheruka ivuga ngo ndagaswi ingingi ndagaswi, ese buri diru azaririmba, azasoma misa ahesha umugisha iyi ndirimbo? Buri diru mu bantu mfitiye amatsiko nawe arimo. Sindamenya neza buri diru uzakora iki, sindamenya. Wowe uri kubona buri diru azakora iki? Iyi ndirimbo nkimara kuyibona cyangwa se nkimara kubona coming soon yayo, byampaye gutekereza ibintu bigera kuri bitatu. Ndi kwibaza buri nguni na buri kantu bari kumwe na buri diru ndetse n'uwo bita Benoviyu. Ndi kwibaza ikintu cya mbere: izo ngurube bari kuvuga ni izihe? Ngo Mana turinde izo ngurube, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uyu mupadiri turi kubona hasi bamwita buri diru, azaririmba, azasoma misa, azakora iki? Tubwire ko byumva. Hanyuma ikindi kintu ndi kwibazaho: ese aba bahungu twemere ko koko baje gukaba bafashe, nta gitaramo barakora? Tubemera muri comedy, ariko mu muziki wapi. Nimutwereke cyangwa se mugende mukore ibitaramo nk'abandi bahanzi bose. Ariko na Bushali ejo bundi yagiye gukora igitaramo kandi arakurikirwa kubarusha. Bushali arakora igitaramo, ariko tubona kitabiriwe n'abantu 14 n'umwana umwe na photographe bagera muri batatu. Mugende mukore igitaramo, mwuzuze za arena cyangwa se mwuzuze n'ahandi hose, cyangwa se mugikore tumenye ngo aba bahungu koko nk'uko bari kubivuga barafashe. Abantu bakora igitaramo kimeze gutya. Ni uko nguko, ntibagende babikore, bagende babikore maze bigende bive mu nzira, kuko abo bahungu bagiye bagaragara bagenda batongana n'abo bita cyangwa se basa n'abantu bari kugenda bakora ibintu byo gutongana cyangwa se by'amabifu hagati yabo na ba Dumba, cyane cyane nk'abantu musanzwe mubazi, hari agaseko bakoresha ukumva niba ari Dumba arasetse, hanyuma agahita ajyaho inkoko, akaba ari ibintu utamenya ibyo ari byo kabisa. Yesu, mugende mubakurikire maze mukurikire imbuga zabo, mugende munabafollowinge. Bamaze gukurikirwa n'abantu 63,800, nanjye ndimo. Mugende namwe mubafollowinge maze turebe ko iyi silver ya YouTube bayegukana, bagire sub zigera mu 100,000. Yes, ni buri kantu na buri nguni, bari kumwe n'uwo bita Buridiru ndetse na Benuviyu, baduteguje indirimbo yabo nshya yiswe Gukaba. Mubere di, mubere di, maze baduhereze iyi ndirimbo maze tuyumve, twumve ibyo ari byo. Twumva ibyo ari byo fresh sana. Yes, ni Eri Promo Edit, ni Eri Pro Entertainment. Mukomeze mukore subscribe, dukomeze tubane, mbahasho mbakubita show, mbakubita utuntu twa hato na hato vuba vuba uko tukiza. Ndaje mbahe n'ibindi vuba vuba. Uyu munsi nta gutinda, ndabakubita byinshi turu. Yes, naho ubutaha, ciao ciao, turi kumwe.